Mahoro imana yongera abane nawe ndizera kukomeje kugubwa neza no kugira umugisha mu byukora byose umukunzi wacu tudemo kwa natwe imigano byose n'amakuru anyuranye ugenda kurya no gatanu kuri gatanu nizere ko rero umeho ugeze mu bice bitandukanye by'isi ukomeje kugubwa neza no mwanya w'amakuru agezweho ayo makuru n'atutse n'abatoro byo muri rucuru bageranye isezerano rikomeye cyane ndekanze mubwire ko yandi makuru n'ubundi atugira afite byinshi binyuranye bihurizwa hamwe n'ubundi tukumva ibyakubije kugenda bitangazwa hagataho ari nandi makuru menshi anyuranye rero mbona mu binyamakuru hano byandikiye mu gihugu cy'u Rwanda binyuranye rero unyemerere mubwire ibitandukanye rero biya byakubije kugenda bivugwa hirya no hino ndaza kubwira ku makuru atubwira ko hano ni inkuru mbona itangaje ariko rigamire kuri ingiyi atubwira ko Perezida Kagame yahaye igisubizo gitangaje abibaza niba kugirana ibiganiro na Tshisekedi bishoboka reka mbere ko uyu n'ubundi nibyerekeye n'ibibazo by'umutekano abantu benshi ndetse n'abadukurikiye mugenda mwibaza umunsi ku wundi umva icyo Perezida Kagame yavuze Perezida Kagame yongeye gushimangira ko nta nyungu u Rwanda rufite mu ntambara ya M23 na FARDC ndetse avuga ko abiyita inzobere mu bibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Congo birengagiza umutwe wa FDLR urimo abakoze Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ariko ukaba warahawe ikaze muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo Perezida Kagame yavuze ko ibibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikwiye kwibazwa abanyekongo kuko n'umutwa M23 ari abanyekongo we adakwiriye kubazwa icyerekeye n'icyo gikorwa icyo ari cyo cyose ati kuki mutabaza abo mukwiye kuba mubaza hari kuri icyo kibazo niba hari ibivugwa ku Rwanda tuzabyirengera ariko mwimbaza impamvu u Rwanda udakurikirana ikibazo cy'abariya abantu ibyo ntabwo bindeba abagize umutwa M23 n'abaturage b'abanyekongo sabacu Perezida Kagame abajijwe niba ibiganiro na Perezida Tshisekedi byashoboka yasubije agira ati umuntu utemera kuganira n'abaturage be yakwemera kuganira nanjye ate urumva icyo ni ikibazo ubwo nibyaba ari ibintu bidasanzwe ngiye igihe cyose nakomeje kuba niteguye kuganira nawe hari n'igihe twigeze kuganira kandi ibibazo dufite ubu biri mu byo twaganiriyeho ese ubu kuganira uyu munsi byo kuganira gusa byafasha gukemura ibibazo byacu cyangwa tugomba kuvugana igihe hari amahirwe agaragaza yo gukemura ikibazo guhura byo kuganira gusa twarabikoze kenshi igihe cyose narabyemeye kandi nabihaye umwanya wanjye abantu bavuga ko ibibazo bikiri hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda cyangwa se hagati ya Kagame na Tshisekedi ariko nabwo ati abantu bavuga ko ikibazo kiri hagati ya Kagame na Tshisekedi ariko ntabwo ari byo kubera ko kubera iki kuza kumvugisha byaba inzitizi ku biganiro Perezida wa Kongo agomba kugira ku ruhande rwe kugira ngo akemure ibibazo afitanye n'abaturage be ubwe bwite Jean Afrique yabajije Perezida Paul Kagame ati amatora ya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda muri Repubulika Perezida wa Repubulika muri Repubulika y'u Rwanda ataha ku bwanyu azagira icyo ahindira ku mubano w'ibihugu byombi Perezida Kagame yasubije agira ati simbizi ariko kugeza ubu ntacyo bimbwiye na gitoya ku bijyanye n'imibanire hagati y'u Rwanda na Repubulika Demokarasi ya Kongo ikinyamakuru Jeune Afrique cyabajije Perezida Kagame kigira giti ku nshuro ya kabiri mu mezi atandatu muri Kamena hagati itsinda ry'inzobere za UN ryashimangiye ku Rwanda rukomeje gufasha umutwa M23 rusobanura ko igisirikare cyanyu kigira uruhare mu buyobozi bw'uyu mutwe rishingiye ku mashusho yafatiwe mu kirere na satellite amafoto mu buhamya ndetse n'ibindi binyuranye ubwo hagaragazwaga ibyo twakita ngo nk'ibimenyetso simusiga byagaragaje ko igihugu cy'u Rwanda ndetse n'ingabo za nyuza RDF zigira uruhare runini mu gutuma uyu mutwe wa M23 ubaho ndetse byagiye bigaragara ko mwagiye mwinjira ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko amafoto yagiye afatwa ndetse n'ibindi bimenyetso binyuranye ndetse n'ibindi bipimo byagiye bigaragaza ko mwinjire igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse mukagira uruhare rutandukanye ingabo zanyu zikomeza kugenda zigaragaza ku byerekeye no kuyobora ndetse no gushyigikira no gutanga ibyo twakita nka kode z'amabwiriza ku byerekeye n'iki gisige cya M23 Perezida umva icyo Perezida Kagame yasubije kuri iki kibazo aramajije kubaza asubije ikibazo Perezida Kagame yagize ati sinzi ibyo abantu bazubereyemo ariko reka tugendere ku cyo kuba iryo tsinda ryaranditse raporo ibyinshi mu byatangajwe ni inzobere muri raporo ntabwo bihura n'ukuri kw'ibintu nk'uko twese tubizi ese ikibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni A23 cyangwa n'u Rwanda mu by'ukuri
Rwanda na M23 bya ibibazo bya Republika ya Demokarasi ya Kongo nibyo gusa ndabaza ikibazo kuko muri iyo raporo na kintu na kimwe kirimo cyangwa se ni nkaho na kintu kigeze kivugwamo ku mateka y'ibibazo bya Kongo kubirebana n'inshingano z'inzego za Kongo kubyaha byakozwe n'ingabo za FARDC ibyo bimaze imyaka isaga 20 nubwo hari ingabo za UN zishyirwa za miliyari z'amadolari kuki batavuga ko kubyo izo ngabo za UN zagezeho ibyo bibazo na nyungu bifite niba u Rwanda rushinjwa ibyo mumaze kuvuga ni iyihe mpamvu yatuma rujya mu bibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuki izo nzobere zigera kuri icyo kibazo zigaceceka ku kijyanye na FDLR imaze iyo myaka yose muri ako gace ku bijyanye no kuba iteje ikibazo ku Rwanda ndetse na kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubwayo guverinoma ya Kongo yabumbiye hamwe ku mugaragaro abantu biyita ko barwanya u Rwanda bashaka guhirikwa guverinoma y'u Rwanda perezida wa Kongo arabakira ariko izo nzobere nizibivuga zitangaza gusa ibishinjwa u Rwanda nk'ibyo kuvuga ko rufasha M23 ariko ku bindi zigaceceka ku nkomoko y'ibibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byose bikubirwa mu kuba ari uruhare rw'u Rwanda ariko u Rwanda nirubayeho ku bwabo icyo ni kimwe mu gisubizo navuga ko kiremereye cyane umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yahaye wari umubajije iki kibazo kuri iki gitangazamo kuri kitwa Jeune Afrique kabisa ngira ngo urabyumva ni ubutumwa burimo uburambuye kabisa yababwiye kabisa kumva ko umusaza wacu afite ubwonko bukora neza cyane kabisa rero Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero mu bibazo byugarije umunsi ku wundi ndetse harimo nibyo giteza ijana ku ijana ikomeza kugenda ishinje igihugu cy'u Rwanda ko ngo ari cyo gifite uruhare mu bibazo byayo ndetse u Rwanda rugashinjwa umutwe M23 kandi uriya mutwe mu byukuri ni umutwe w'abakongomani ubwabo baharanira cyangwa se barwanira ukwishyira ukwizana kwabo hagati aho reka njye kuri ya nkuru natangiye kumubwira ano mu gitangaza mu kitwa Rwanda Tribune baratubwira ko M23 yahagiranye isezerano rikomeye n'abaturage ho muri Rucuru umutwa M23 wagiranye ibiganiro n'abaturage mu gace ka Kiwanja Territoire ya Rucuru byari biyobowe na Bertrand Bisimwa perezida wa LRC M23 ari kumwe na majoro w'uri ngoma umuvugizi w'uyu mutwe mu bya gisirikare n'ibiganiro byabaye kuri uyu munsi aho batuye mu gace ka Kiwanja basabye M23 kutazongera kubatererana ngo isubire inyuma ndetse banayisaba ko yakomeza urugamba ikagera ikincasa na makuru rero yakomeje kugenda avuga ubwo abo baturage bageranaga ibiganiro n'uyu mutwe witwaje intwaro M23 urwanira kwishyira ukwizana kwabonetse na burenganzira bw'abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se ubwoko bw'abatutsi ubwo rero bagira bakomeza kugenda baganira ku byinshi binyuranye byerekeye no gushaka uburyo bakomeza kurindirana umutekano ndetse no guhandana amakuru muri byinshi binyuranye rero nibwo hatangajwe ibi binyuranye bivugwa ko uyu mutwa M23 ngo ugomba ngo kurinda aba baturage ndetse baha isezerano ry'uko ngo uzarwana ukagera ikincasa nk'uko n'abaturage bayibasabye babwira ati tubari inyuma icyo muzashaka cyose tugifite nabo tuzigera tukibima tuzabagwa inyuma tuzabafasha tuzabashyigikira mwebwe gusa nimukomeze nimuzigere musubira inyuma cyangwa se ngo muduterane ntibyoroshye rero abaturage barabwira M23 tukuri inyuma mu rwane kabisa mugende mugire hari ikincasa tuzabafasha kandi tubahe buri kimwe cyose tuzaba dufite nacyo tuzigera tubima rero na makuru benshi rero anyuranye reho nyemere nene nasubiyanga ariko byinshi binyanye kuri iyi nkuru naze no kubyitaho turi byinshi binyuranye mu buryo burambuye ugereke n'icyo M23 shop igiye gukora kugeza kuri none ngubwa neza urakoze cyane we tubanye salam shalom.